DJ Crash aherutse kuvuga yuko ngo Nyambo adahumura neza, kandi Nyambo we nawe muraziranye, waramwegereye, muranatindana ko muzana igihe kinini cyane. Twakoranye ikiganiro. Yego, ndagira ngo umbabarire utubwize ukuri niba koko ibyo bintu Crash yavuze ari ukuri, kandi nusanga wenda ari ukuri ngo nyine turebe icyo tugende, nusanga ari no kubeshya uhite ugira Crash inama. Njye ntabwo nigeze mwegera, cyakora gusa twaricaranye dukoranye ikiganiro. Sindarana nawe mu gisaso. Nubwo yakoga, nubwo yakwisiga isabune imeze uko. Kandi Nyambo ari inzobe. Nyambo ni Oya, inzobe. Ntabwo ari umuntu ukuvuga ngo arirabura. Wari wanyura ahantu hororewe inkoko namwe kwa Maji, nuko aba humura sérieux pe, nubwo yakoga gute. Ariko hari n'abatajya boga. Bande se? Ntabwo mvuze. Ugiye mba nkeneye kumenya nk'abo bantu baba batoga yaka, erega buriya Bariyizi, gusa ntabwo mvuze, nta nubwo ari ngombwa ko mbashyira public. Ariko gusa barahari, ariko hari abantu banoga ugasanga uwo muntu afite akantu bita igikara. Icyo bita agahuyu se kucyo ni iki? Unuka nk'isekurume kabisa. No, icyo bita agahuyu se ni iki? Agahuyu nyine ni ka kuka kabi nyine, nka wa muntu uba umaze nk'icyumweru udakaraba, cyangwa se nk'umugore. Buriya nk'umugore umaze iminsi 3 udakaraba, kuvuga ngo akubumburiye amaguru gutya, sha eba, nubwo waba wademaye gute ushobora no guhita umureka. None se Avuga ati, "Gumana none se ibyawe." Yaka konzi kari wowe mwami w'indaya ubundi hamwe na Nzovu, uri kumva wari wahura n'uwo muntu? Ngewe mu Ruhengeri hari ahantu nakoraga mu rugo, noneho barambwira bati njye ndara mu nzu, ndabwira ati oya, reka njye nirara mu gikoni. Noneho bampaye n'icyumba cyiza mo imbere, ariko bamaraga kuryama bamaze gukinga bajya gushaka indaya hepfo aho ngaho mu rwago. Nigeze kuzana indaya nayibikiye n'icyo kurya. Eba, yabumbuye amaguru gutya. Ugira ngo ni none igifi. Yongera ngo ni feste botike. Eba, ndakubwiye, namurongoye nipfutse amazuru. Ariko n'ubundi bamurongora ako yaka nawe sha, uzi ko nta mikino. Eba, nagize ngo ni fausse boutique. Unakorera. Unakorera. Rwose icyo gihe Prudence zari zitari. None se yaka, Ntabwo ntuki rwose. wenda wowe wakozeho akazi ko mu rugo, wari wamesera umuntu ikariso yakoreshejwe? Oya, ariko kubera ko abura akazi wanayimisa. Ndi kukubaza, wari wabikoraho? Ntabyo ndakora. Mbaye ntabwo. Yewe, buriya n'akazi nakoraga, uwo mumama nanamushimira cyane, wankoresheje akazi ko mu rugo ntiyarayawundi. Eba, ikintu Ruhengeri. nakoraga gusa ni uguteka no gukoropa. Amazi yari ahari, wenda no koza ibintu, ariko kuvuga ngo gufura yarazaga tugafatanya, ananyerekera hariya Musanze.